Nguhaye ikaze ku nkuru z'ibihe. Uyu munsi ndagutera story. Nimwe muri story nyinshi cyane nzagenda gutera. Nizera ko hari ikintu zizagenda zikungura muri uyu mwaka by'umwihariko nyine uyu mwaka mushyashya utoroshye kandi dutangiye ukiri na mubisi. So kugira ngo uzajye urushaho kubonera izo story zose ku gihe, kanda subscribe, hanyuma unakanda nyine subscribe kugira ngo tubashe kugendana neza. Sasa rero, reka dutangire na story. Habayeho umugabo w'umukire cyane, akagira ibintu byinshi, abantu bamukunda, abana beza, abagore benshi n'abagaragu bahatse abandi bagaragu. Uwo mugabo akava mu butunzi bwe bwose mu bucuruzi. Akava mu mujyi umwe ashoye imari, yayimara akarangura indi akayijyana mu wundi mujyi. Ibyo akaba yari amaze imyaka na nyakaka abikora kandi abisubiramo kuko nyine byari byarariye. Uretse amafaranga yungukaga, hari n'ubumenyi yungukiraga mu kazi ke. Urugero, yari azi imico myinshi cyane, imijyi myinshi cyane n'ibihugu byinshi, akavuga indimi zinyuranye. Ibyo byose akabikesha kugendagenda amahanga menshi no guhura n'abantu benshi kandi batandukanye b'imico myinshi cyane. Mu bantu bose rero bari bazengurutse uyu mukire, babagamo umugaragu umwe gusa, akaba umwizerwa n'umutoni we wa cyane. Uwo mugaragu nawe agakunda shebuja kurusha ubuzima n'ubuzima. Akaba umuntu umwe rukumbi wahoranaga na shebuja mu ngendo ze zose. Akamuba hafi igihe kinini cyane, akamubera inkoramutima baterana ubuse nyuma y'akazi. Akamwumva nka shebuja, akamwumva nk'inshuti, akamwumvira kurusha uko yabikorera umubyeyi we. Niwe mugaragu washakaga by'umwihariko ibyo shebuja yifashisha mu rugendo, kubera ko niwe wenyine mu isi wamenyaga katsi shebuja yamira, akamenya na katsi shebuja yacira. Umunsi umwe rero bari mu rugendo rw'ubucuruzi, nuko batungukira muri Iraki. Iraki ikagira umujyi, uwo mujyi ukitwa Baghdad, na n'ubu ni kucyitwa. Ni umurwa mukuru wa Iraki, nk'uko nabikubwiye. Ni hahandi nyine wigeze kumva kera mu makuru ngo niho Saddam Hussein wa wundi Amerika yanyonze yayoboraga Iraki nyine. Iraki ikagira umurwa mukuru witwa Baghdad. Mu mujyi rwagati wa Baghdad hakabamo isoko ry'icyayaya, rubanda rw'impuzamabara menshi, indimi zitagira ingano n'imico y'uruvangavange rwahahiraga muri iryo soko umunsi ku wundi. Byumve neza nawe ko ryari isoko rigari ryuzuyemo akaribwa n'akataribwa, akambarwa na rubanda rwa giseseka n'akambarwa n'intwari n'abatware. Rikagira abavunja amafaranga, abacuruza amatungo, abakina urusimbi, mbese ryari isoko risendereye uruvunganzoka rw'ibintu, abantu n'imirimo kandi binyuranye. Uri muri iryo soko rero, byari kukugora cyane gutoboza ijisho urunyuranyuranemo rwaryo ngo ube wareba umuntu runaka kabone yewe niyo wari kuba umuti bagutumye, urwaje yari kurinda nuguka ugishakisha nyine wa muntu bagutumye. Mu gitondo cy'ijoro rya kabiri ry'urugendo rero, umuherwe atuma wa mugaragu we mu kigega kureba ko impamba y'urugendo icyuzuye. Reka rero umugaragu azagenda agere ku kigega asange cya kigega kirera kurusha amasimbi. Shebuja ntiyatunguwe kuko kumva ko impamba yashize, n'ubundi yari yamutumye bya nyirarureshwa, mbese nka kwa kundi utuma umuntu ikintu ubizi neza ko kidahari ukabikora ugamije kumwibutsa. Ngiki cyatumye shebuja abwira umugaragu ati: fata amafeza hariya usimbukire ku isoko uhaha ibyo tuzakoresha byose, dore urugendo rwacu rusigaje iminsi itanu ngo tuve muri uyu mujyi dusubire iwacu, maze uzabonereho kurongora sha. Mugaragu aba yikojeje ku isoko. Mu gihe ari gusatira umucuruzi wa mbere mu bo yagombaga kureba, agira ikikango nka kumwe wiyumvamo akantu k'ubwoba nyine utazi aho kari kuva. Arahindukira araranganya amaso mu ruvunganzoka rw'abanyesoko, mbese nk'ufite uwo yikanze. Agira gutya arabuka umuntu, mbese umuntu wihariye. Noneho icyamukanze kurushaho ni uko abanyesoko bose basaga nk'abari mu biho, ariko wa wundi umwe agasa nk'aho agaragara neza kabone n'ubwo yari kure. Urebeye kure uyu mugaragu asa nk'aho muri abo banyesoko bose yabonaga umuntu umwe gusa, kandi nawe akaba ari umuntu umuteye inkeke. Mugaragu ahagarara yemye, mbese
nk'uwafashwe n'ikinya. Niko gutumbira wa muntu wamuhejeje mu rujijo mu kanya gato cyane kangana nk'ako wakoresha wambuka umuhanda utarimo imodoka. Ibyo uwo munyesoko udasanzwe byari bikemutse. Si umucuruzi, si umuguzi, si n'umukinnyi w'urusimbi nibura, kandi si n'inzererezi y'isoko. Hoya, ni ubuhanga wihariye, ubumenyi bwo guhuza igihe, abantu n'ahantu, kandi akabikora uko nyine akabikora neza neza nk'urwandiko. Uko arushaho gusatira wa mugaragu, ishusho ye ikarushaho gusobanuka. Umva, kari agakecuru kambaye imyenda y'urujiji, kagacigatira inkoni iteye neza neza cyane nk'urukondo, ariko rukaba urukondo rw'icyuma. Mu maso yako harijimye nk'urukerera rubuditsemo imvura. Amenyo yako yari yarakutse, hasigaye abiri y'imbere. Guhuza nako amaso bimeze nko kwitegereza mu bishashi by'umuriro. Umunwa wako kajojoba amaraso igitonyanga ku kindi. Nta magambo abaho yasobanura ukuntu ako kanyagwa gateye ubwoba. Ako kanya rero, ako kanyagwa kaba kamugezeho. Bakubitana amaso imbone nk'ubone, amazina yako ni Rupfu. Umuntu wese ahura nako rimwe risa mu buzima. Umuntu wese avugana nako rimwe risa mu buzima. Ijambo avuganye nako riba ari rya nyuma rye mu buzima, kuko ako kanya umaze kuvugana nako wese kamunyaga ubuzima. Umuhungu ibyo yari abizi cyane. Niko kwanzura gukizwa n'amaguru, yirasa nk'umurabyo maze umuntu umutanga kwa shebuja. Ariko ibiganiro bibanza kwanga kubera impumu. Shebuja niko guterura ati: "Wabaye iki muhungu wanjye? Kutarwiyambitse ukabuhumeka insigane? Bite bigenze bite? Mbwira." Umugaragu aratangira aradidimanga nk'uko ari ntawo biciye kera. Umwuka uragaruka aratobora ati: "Niza yawe, farashi yawe imwe inyaruka cyane kurusha izindi. Urabona ririya soko wantumyemo? Urupfu runsanzemo rutangira kuntera ubwoba. Nitegereje uko rwarebaga, ntakabuza yewe ntakabuza nabibonye neza rwari ruje kunyanganya ubusore bwanjye. None databuja, niziriya farashi yawe inyaruka kurusha izindi, ngomba kuva i Bagdad ngahungira i Samarra ntaramira ubuzima bwanjye." Shebuja yitsa umutima atekereza ukuntu agiye kubaho atari kumwe n'umugaragu we. Umwana we akaba n'inshuti y'icyarimwe, nuko nguko nyine yitaga uwo mugaragu. Ariko yibutse ko haguma amagara kandi abarambye babonana, niko kubwira umugaragu ati: "Simbukira i Samarra kandi uba amahoro inshuti nziza." Umugaragu yatinze kurira ifarashi, kuko mu kanya gato cyane yari amaze ahagurutse, umuyaga bavanye i Bagdad yarawutegerereje ku marembo y'i Samarra. Haburaga iminota mike ariko ngo yinjire muri Samarra. Umuposi bimwanga mu nda, niko kwibwira ati: "Ngiye kwihanangiriza urupfu. Urabona ngo rurahigira kunyaga amagara umugaragu wanjye di." Abakire murabizi nyine, bajya bavuga ngo bariyumva buriye. Murabazi namwe, hari abo mwabanye. Utwandikire muri comment tubwire uko ubazi. Umukire ageze mu isoko rero asanga urupfu ruracyahari, niko kurwitotombera ararubaza ati: "Niko, kubera iki wasatiriye umugaragu wanjye utambajije ukanarenzaho ukamuhahamura?" Urupfu rwitegereza uwo mugabo niko kumubaza ruti: "Haryo urinde, hari undi muntu dufitanye gahunda uyu munsi ra?" Ubwo ibingibi byo rwaribazaga, rurakomeza ruti: "Naba nshaje ariko ntabyibuka." Uri wa mukire, njya numva abantu bapfa birahira bagapfa bavuga ko bababajwe no kuba bataratunze nk'ibyo utunze, ngo amaze bakwigisha isomo ryo kubaho. Nakumenye. Urupfu rurakomeza ruti: "Ubundi ntabwo njya apfa kuganira n'abantu tudafitanye gahunda, ariko reka nkubahe, dore bavuga ko ngo mufite amafaranga, ngo amafaranga yanyu ntacyo atagura, gusa ku gihe twagombaga kuzahuriraho." "Oya, reka nkwihorere, nako reka ibitu bivemo ntiwabyumva. Harya warumbajije uko byagendekeye umugaragu wawe? Mva mubwire."
ntabwo mu by'ukuri nigeze nkanga umugaragu wawe, ahubwo yantunguye. Natunguwe no kumubona muri ariya masaha nkamubona i Baghdad, byantunguye cyane. Ubundi uriya muhungu wawe nakomeje kumwitegereza kuva kera na kare, namugenze runo kuva kiri umwana kugeza magingo aya, menyereye ko atica gahunda pe, kandi dufitanye gahunda uyu munsi itagira gisibya, igomba kubera ku gihe kandi kabera n'ahantu hanyaho. Umva, reka ngucike ngende, mfitanye gahunda n'umuhungu wawe i Samarra mu minota mike cyane. Natunguwe rero no kumubona mu mujyi Baghdad mu isoko rwagati atambutse, ntangira kwibaza niba adashaka kunyicira gahunda. Ariko reka ngereyo, ari njye ari we tugomba guhura mu masaha ya nyayo kandi ahantu hanyaho. Harya ndamutsinda ku ifarashi? Oh no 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 no, ibyo ntibikureba, reka ngere i Samarra. Nshuti mukunzi w'inkuru z'ibihe, nimba wakunze ino story, nimba hari icyo wayigiyeho, kanda kuri like button, hanyuma kanda aho ngaho kuri share, usangize story abandi. Ubuzima tubamo murabizi ni amasomo menshi cyane. Kera najyaga nguha inkuru nk'izi ngizi nkakubwira amasomo nayikuyemo, ariko ndatekereza ko ari byiza cyane ko naguha umwanya wawe nawe ukitekereza, ugatekereza ku buzima bwawe, ugatekereza ukubaho, ugatekereza ukuhunga. Mu Kinyarwanda tujya tuvuga ngo akenshi urirukanka nyine ukirukanka ukirukanka, ariko ushobora gusiga ikikwirukankana? Ntabwo ushobora gusiga ikikwirukamo. Gusa ntabwo ari byo somo nakuye muri ino nkuru, mfite amasomo menshi cyane nakuyemo. Niba nawe ufite isomo, hari icyo wungutse, hari ikino story kumariye, twandikire hano hasi muri comment ubisangize abandi, kugira ngo ubuzima nyine bavuga ko kubaho ni ukubana. Twese ntawuzi isaha, ntawuzi igihe, ntawuzi ahantu, ntawuzi uko bizagenda. So live your life, kanda subscribe kugira ngo ujye urushaho kubonera ku gihe inkuru zacu, kandi ari nako wica inyoni ebyiri n'ibuye rimwe, kuko gukanda subscribe nanone ni ko kudutera kuraje. Hanyuma inshuti z'inkuru z'ibihe bategereje kumva icyo wigiye kuri ino story, byandike hano hasi muri comment. Naho ubutaha.